Bari barandoze dayimoni y'ikiragi, Imana ishimwe itavuga. Bakajya babaza ngo: "Dayimoni waturutse he? Ninde wagutumye?" Ariko njye ntivuga, aho kugira ngo ahubwo bivuge, ahubwo nkagenda ncira ibintu by'ururenda. Imana nishimwe. Nazamutse umusozi wenda ruha, yambwiye ko azaza ndaruhuka. Kureba imbere yawe ni iry'iki? Ndangije ndamubwira iryo gira ukureba ni ahantu bajyaga kumvuza, baradutumye igi igihuri, tuzaryana ejo kuwa kane. Imana. Turakwakiriye wowe udukurikiye ku Bugingo Bwiza TV, ahantu hose uherereye tukwifurije amahoro y'Imana. Nitwa Hirwa Aime, hano ndi kumwe n'umubyeyi Imana yagiriye neza, umubyeyi wihaye Imana. Ndashaka kugira ngo tumwakire kuri kamera, atwibwire, yibwire abantu bose bagiye kumukurikira muri uyu mwanya. Njyewe twaraganiriye numva afite ubuhamya bukomeye, ubuhamya bwakiza imitima ya benshi. Nifuza rero yuko yabutangariza buri muntu wese, akabwira isi yose yuko Yesu akiza, yuko Yesu agira neza. Tugiye kumwakira abibwire, hanyuma tunasenge n'Imana, atubwire ubuhamya, ababwire ukuntu Yesu hari ahantu akura, hari n'ahantu ageza. Imana iguhe umugisha. Turakwakiriye, mama. Yego, murakoze. Nitwa Mukeshimana Vestine, ni umubyeyi w'abana babiri. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, urera kandi urakiranuka, uri Mensiya, uri umutabazi, uri umurengezi, uri ubuhungiro. Narakubonye aho byari bikomeye, nabonye ineza yawe, nabonye imbabazi zawe, nabonye urukundo rwawe. Nari ndi kure yawe Mana, ariko wanyigije hafi kubw'amaraso yawe. Wagize neza, warakoze. Akanya nk'aka Mana, dore turi kuri iyi TV. Mwami Imana Nyiringabo, ubuhamya ngiye gutanga bufashe imitima ya benshi. Data wa twese Nyiringabo, buri wese yumve yuko ko hari aho wakura n'aho washyira umuntu. Murengezi mwiza, mutangabugingo, Imana mubyeyi, Imana ishoboye, Imana ifite imbaraga, Data wa twese murengezi, ndatuje n'utuze rero, ukomeze utegeke uganze muri byose. Amen. Imana nishimwe. Katurimbana umuririmbyi uri kumfasha. Uri Imana ikomeye mu isi no mu ijuru, uri Imana ikomeye mu isi no mu ijuru, uri Imana, uri Imana ihambaye mu isi no mu ijuru, uri Imana ikomeye mu isi no mu ijuru. Imana nishimwe. Dufite Imana ikomeye mu isi no mu ijuru, dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana yera kandi ikiranuka, dufite Imana ishoboye byose. Imana nishimwe. Nabonye Imana mu ruhande rwanjye uko byari bikomeye, nabonye Imana ndwaye, ariko Imana iranyikiriza ubwayo. Imana nishimwe, yarakoze. Reka mbahe ubuhamya, mbabwire aho Imana ikura, mbabwire imbaraga z'Imana, mbabwire gukomera kw'Imana. Imana nishimwe, Imana nihimbazwe. Amina. Njye nabayeho ndi muri uyu mujyi wa Kigali, nza gusara. Muri uko gusara nari mfite abana babiri. Maze gusara, ubwo maze gusara narirukanse uyu mujyi wa Kigali. Maze kuwirukanka, urumva nta muvandimwe nari mfite i Kigali, nta muntu wagombaga kuba yamfata, ariko Imana yabanaga nanjye. Imana nishimwe. Narirukanse, muri uko kwirukanka ubwo byaje kugera aho ngaho. Muri uko kwirukanka ndirukanka, nkajya nirukanka nkajya za Zindiro ntazi iyo mva n'iyo njya, nkajya nirukanka inaha za Kacyiru ntazi iyo mva n'iyo njya, ariko Imana ikabana nanjye. Imana yarandinze sinagwa mu rwobo, Imana yarandinze sinagwa mu modoka ngo bangonge, Imana irandinda muri uko gusara. Imana nishimwe. Ubwo narirukanse muri mujyi wa Kigali bikomeye cyane, bigeze aho nkajya njya mu nzu y'Imana ngo abantu bansengere. Imana ishimwe. Muri uko kunsengera, Imana ihimbazwe. Ubwo ahantu hose bandangiye ahantu basenga nkajyayo. Ubwo nagiyeyo, maze kujyayo bigeze aho ngaho. Gusara birakomeza bimbaho, ndakomeza ndarwara cyane. Muri uko kurwara cyane ubwo nza kuzagenda, nza kwibuka ko mfite mubyara wanjye Mukansirege, njya kumureba. Ngiye kumureba, arangije arambwira ngo nuko wabaye, ndamubwira nararwaye. Arangije arambwira ngo reka nkujyane mu rugo, ahubwo nkabwira ajya kumvuza ikibungo. Kujya kumvuza ikibungo akambwira ati se ndakujyana urasigarana nande? Arangije arambwira ngo reka nkujyane mu rugo. Ubwo urumva umunsi wa mbere narabyanze, ntabwo twajyana, ntabwo nemeye ko anjyana mu rugo. Ubwo bigeze aho ndongera ndagenda nkajya nirwa nirukanka. Ubwo bigeze aho nibwo naje kuza, Imana nishimwe, bandangira ahantu basenga njyayo. Maze kugerayo ubwo bashyizeho umwanya wo guhimbaza. Muri uko gushyiraho umwanya wo guhimbaza, ubwo naragiye imbere mu gihe abandi bari guhimbaza, nanjye ndahimbaza. Ubwo maze guhimbaza abandi bajya kwicara, bamaze kwicara ngewe Yesu abamfatiye aho ngaho muri urwo rusengero. Imana nishimwe. Ngewe ubwo nasigaye mpagaze imbere kuri aritari, ariho manitse amaboko ndi guhamagara ngo Yesu, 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 Yesu. Naramuhamagaye, ni Imana ijya yumva. Imana ishimwe, ni Imana ijya yumva gusenga, ni Imana ijya yumva ku muntu wese umuhamagaye. Imana ishimwe, Imana narayihamagaye iranyumva. Imana ihimbazwe. Ubwo nakomeje manitse amaboko muri urwo rusengero, abadiyakoni n'abana beza, Imana ishimwe, Imana ijya ibaha umugisha. Barangije baraza bajya kunyicaza. Ubwo nari manitse amaboko mu rusengero ndi guhamagara Yesu, bamaze kunyicaza, kandi murabizi ko mu rusengero hari ukuntu bashyiraho iminota, nimba ari ukuririmba n'iminota ingahe baguha, nimba ari ijambo n'iminota ingahe bashyiraho. Ubwo urumva ngewe nakomeje manitse amaboko, ubwo umwanya ubu uri kugenda. Muri uko kugenda nibwo umudiyakoni yaje ajya kunyicaza. Amaze kunyicaza ubwo barakomeza gahunda yo mu rusengero. Ubwo hari habaye igiterane. Muri uko kuba igiterane ubwo cyarashoje nka saa 6, baravuga ngo baragarukamo nka saa 8. Saa 8 nanjye sinataha, nguma aho ngaho. Bigeze nimugoroba, Imana nishimwe, ubwo nibwo haje umuvugabutumwa. Imana ihimbazwe. Muri uko kuza umuvugabutumwa yaraje ashyiraho ijambo, ashyizeho ijambo, uko ari kugenda ashyiraho ijambo, Imana ikagenda imbohora. Imana nihimbazwe, ikajya igenda imbohora gutyo. Bigeze aho ngaho babona ko ndi kurangaza abantu mu nzu y'Imana, banterera intebe ku muryango. Imana ikomeza imbohorera ku muryango. Imana nishimwe, Imana nihimbazwe. Dufite Imana ikora, dufite Imana ifite imbaraga. Ubwo igiterane cyarabaye, muri uko kuba barangije barasoza, bamaze gusoza turataha. Tumaze ndataha, maze gutaha ngeze mu rugo nicara ku buriri. Imana ishimwe. Muri uko kwicara ku buriri ngiye kumva numva haje indirimbo ivuga ngo nazamutse umusozi wenda ruha, yambwiye ko azaza ndaruhuka, umusozi urababaza bene data, ariko nimuhumura tuzaruhuka. Nazamutse umusozi wenda ruha, yambwiye ko azaza ndaruhuka. Imana nishimwe, Imana nihimbazwe. Arangije maze kumva iyo ndirimbo gutyo, nahise mpaguruka njya ku rusengero kuri paruwasi. Imana ishimwe. Maze kujya kuri paruwase ubwo ngo nari ngiye ngo bansengere n'ubundi, mageze umuzamu arambwira ngo ntago basenze, ngo ngigendere. Ubwo naraje njya ku mudugudu wa Kabagari, ariho ubu ngubu nsengera. Imana nishimwe. Maze kuhagera nsanga basenze, nsanga hari icyumba cy'abanyamasengesho. Icyo cyumba nyinjiramo, muri uko kukinjiramo ndicara ntegereza abandi bari batari baza. Hashize akanya bahinjiye abana babiri b'abasore. Bakimara kuza, urumva muri uko gusara, muri ubwo burwayi nari mfite ikintu cyajyaga kizamuka mu nda kigashaka kumbuza umwuka. Abo bana babiri b'abahungu bakimara kwinjira bya bintu biba biramfashe, bimfashe ndababwira ni mu nsengere. Bamaze kunsengera, urumva ngewe bari nari ndwaye, bari barandoze dayimoni y'ikiragi. Imana ishimwe, itavuga. Bakajya babaza ngo dayimoni waturutse he, ninde wagutumye? Ariko nge ntivuga, kugira ngo ahubwo bivuge, ahubwo nkagenda ncira ibintu by'ururenda. Imana nishimwe, Imana irakora, Imana ifite imbaraga, Imana ni umubyeyi, Imana ni nyakubahwa, amaboko y'Imana ni magari. Imana ishimwe. Ubwo ndangije bamaze kunsengera, icyumba kiba kirakubise kiruzuye, abantu baraza barasenga. Bamaze gusenga noneho bashyiraho umwanya, aleluya, Imana ishimwe. Bashyiraho umwanya w'ijambo. Muri uko gushyiraho umwanya w'ijambo, barangije basoma ijambo rivuga ngo iyo umunyu ukayutse ngo ujye ujugunywa akandagirwa. Imana ishimwe. Iryo jambo bararisomye, numva ndatsinzwe muri njyewe. Imana ihimbazwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ishoboye byose. Muri uko gusoma iryo jambo, hashije umwanya, Imana nishimwe, babashyizeho umwanya wo gusengera abarwayi. Muri uko gushyiraho umwanya wo gusengera abarwayi, nanjye babaransengeye. Imana ishimwe. Hari umugabo bita Papa Isiraheli, Imana ijya imuha umugisha aho ari hose. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ijya imuha umugisha kandi mwambike imbaraga, kuko ni umukozi w'Imana. Imana ishimwe. Yaransengeye, andambikaho Bibiliya ku mutwe. Amaze kunsengera, urumva yavuze mu ndimi, hari ibyo yavuze njye ntabashaga kumva icyo gihe. Arangije amvaho sengera abandi, hashakanye baburakeye, turataha. Tumaze gutaha njya mu rugo. Ngeze mu rugo nibwo noneho nasubiye kuri wa mubyara wanjye. Arambwira ngo noneho ngo nkujyane mu rugo. Ndamubwira yego, none nabyemeye. Arangije aranjyana. Tugeze mu rugo, Imana nishimwe, tugeze mu rugo nsanga famille yateraniye ku mugore mukuru kwa mama. Ubwo nsanze yateraniye ku mugore mukuru, biga uburyo bajya kumvuza. Bagiye kumvuza, urumva banjyanye ahantu ku mupfumu. Bakimara kunjyana ku mupfumu, umupfumu yaravuze, twasanze adahari, turamutegereza. Dusanze adahari tumutegereje, aza nka nimugoroba. Arangije aje aramvura. Muri uko kumvura yajyaga afata ibintu bijegera akankozaho ngo ari kumvura, njye ntabashije gusobanukirwa ibyo ari byo. Arangije hashije iminsi, ahantu twamaze icyumweru. Imana nishimwe. Muri uko kuhamara icyumweru, urumva mama abaturanyi nibo bamugemuriraga ibiryo. Imana nishimwe. Turahaba, bigeze aho ngaho bagera ku rwego bajya banzirika amaguru, bakanzirika amaboko, ariko imigozi nkayica. Ngeze ku rwego rw'uko nkura n'umwana w'umusore nkakubita, nahura n'umwana nkakubita, umuntu wese mpuye nawe nkarwana. Imana nishimwe. Ubwo turangije, uwo musaza wamvuraga abibonye gutyo, abwira mama ngo cyura umurwayi wawe. Arangije mama aranahana, njyana mu rugo. Muri uko kungeza mu rugo, famille irongera aterana ngo reka n'ubundi iyi sambu ubaye udahari bayigurisha, yaba iyabo bombi kuko turi abana babiri. Barangije bahita bafataho ikivi kimwe barakigurisha. Bamaze kukigurisha bajya kumvuza ahandi hantu bari babarangiye, banjyana ku mupfumu nanone. Tugeze akajyamo imiti, ama imiti biranga. Noneho bigeraho, burya reka mbabwire bantu bajya mu bapfumu, umupfumu arakuvura ariko yabona ananiwe akagutuma ibintu utazanabona. Imana ishimwe. Arangije antuma, adutuma igihuri. Muri uko kudutuma igihuri, urazi ko igihuri nta kintu kibamo. Imana nishimwe. Dufite Imana ikomeye, dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana igikura mu rupfu. Aleluya, Imana nishimwe. Arangije ubwo kwa gatatu nibwo mukuru wanjye yari burijyane. Kwa gatatu ajya mu isoko, yari burijyane kwa kane. Kwa gatatu agiye mu isoko, ubwo byarajaguye nawe ndongera ndirukanka cyane, mpita mbwira mama nsubiza kumvuza hahandi. Muri uko kumbwira ngo nsubize kumvuza hahandi, yarambwiye ati se ko mfite abana ndabasigira, barasigarana nandi. Mpita mubwira noneho ngiye maze kuhamenya reka nijyane. Ubwo nahise nambara ndijyana ngerayo. Ariko ngeze mu nzira nahuye n'umugabo bita Bakenga. Imana ishimwe, Imana ijya imuha umugisha. Hariho abantu bakorera Imana, haleluya, Imana ihimbazwe. Arangije aramfata aranjyana, angejejeyo uwo mubyeyi aragenda mu ishyamba ahondahonda ibintu by'ibyatsi, arama ngo ninywe, ama nibyo nisiga. Ndangije turataha. Tugeze mu nzira mpita mubaza ariko Bakenga ni ahantu uzi basenga? Arangije arambwira ngo harahari, arahandangira njyayo. Ngezeyo, buriya Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru irashoboye, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana itagira uko igenza, ni Imana ifite uko yitungira abantu bayo mu mujyi wa Kigali, ifite n'uko ibatunga mu cyaro. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ishoboye byose. Imana yaremye isi n'ijuru, irihagije mu bumana bwayo. Imana ishimwe. Arangije arambwira ngera kuri uwo mumama. Maze kugerayo nsanga nahari. Amaze kuza arangije arambwira, ndamubwira nari nje kwivuza. Muri uko kumubwira ngo nje kwivuza, arangije arambwira ngo reka ngusengere. Urumva yaransengeye, amaze kunsengera ama niyo miti Imana yamubwiye. Imana ishimwe. Amaze kuma iyo miti Imana yamubwiye, arangije arambwira ngo mu gitondo dufite igiterane. Muri uko kumbwira ngo dufite igiterane, arambwira ngo nose turajyana. Ndamubwira turajyana nta kibazo. Mu gitondo bwarakeye turagenda. Tugezeyo hari umuvugabutumwa Imana yari yakuye Igitarama. Imana nishimwe. Buri muntu Imana ishobora gukura umuntu muri Amerika, ikamukura mu bihugu bitandukanye, ikamuzana ishaka gukiza ubugingo bw'umuntu mu itorero. Imana ishimwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ikora, dufite Imana ireba. Imana ishimwe, Imana nihimbazwe. Arangije tugeze kuri urwo rusengero, umubyeyi uwo mwana w'umukobwa bashyiraho umwanya wo kwatura. Buriya hariho abantu batazi kwatura, hariho abantu batazi kwatura ibyo ari byo. Imana nishimwe. Arangije arambwira ngo ninature. Ndamubwira se kwatura n'ibiki ko ntabizi. Arangije ambwira icyaha icyo ari cyo. Arambwira ngo gusambana ni icyaha, kubeshya ni icyaha, buri kintu cyose kitanejeje Imana, ambwira icyaha icyo ari cyo. Imana nishimwe. Muri uko kunyatuza arangije arambaza ngo none se ngo ijye ndi kureba imbere yawe ni iryiki. Ndangije ndamubwira iryo gira ukureba ni ahantu bajyaga kumvuza, baradutumye ijyi igihuri tuzaryana ejo kuwa kane. Imana ishimwe. Arangije arambwira ngo none se ngo igikombe ugenda uciramo ni ikiki. Urumva nagendaga ncira mu gikombe nk'umugore utwite kandi ntatwite. Imana ishimwe. Dufite Imana ivura, dufite Imana ishoboye. Aho abaganga bananiwe Imana irashoboye, nta kiyinanira. Ni Imana ifite imbaraga, ni Imana, haleluya, irashoboye. Imana ni nyakubahwa, Imana ni ishimwe. Arangije ndakizana, arambwira ngo guhera ubu ngo ntabwo uzongera kugenda ucira mu gikombe. Yararangije arabimena. Muri uko kubimena ese mbona igitangaza Imana ikoze. Ubwo muri uko kunsengera gutya amaze kukimena ntabwo nongeye kugira iseseme nk'umuntu utwite. Ubwo bwarakeye barongera bashyiraho umwanya wo guhimbaza. Buriya ndashaka kubabwira abantu bakurikiranye iyi TV, Imana nishimwe. Buriya hariho umuntu Yesu Kristo naramuka ahagaze ku bicu aje gutwara itorero. Imana ishimwe. Impanda ivuze, hariho abantu batazigera babona Imana kubera ubwiza azaba afite, bitewe n'uko azaba ameze. Ntabwo umunyabyaha azigera abona Imana. Imana ishimwe. Umunyabyaha azareba mu maso y'Imana yiruke, ntabwo azigera abona Imana. Imana ishimwe. Ubwo bashyizeho umwanya wo guhimbaza, bamaze gushyiraho umwanya wo guhimbaza mba ndasohotse ngiye ndiruka. Mu kwiruka wa mama Imana yeretse imiti mu cyaro, ahita njyana mu cyumba aransengera, amana ya miti Imana yamubwiye. Imana nishimwe. Ubwo narahabaye mpaba icyumweru cyose. Imana ishimwe. Ubwo icyo giterane kigiye gusoza, bashyiraho umwanya wo kugira ngo abantu bashime Imana. Ubwo urumva nawe nashimye Imana kuko inkuye, kuko inkuye gucira mu gikombe. Numvishe ari ikintu Imana ikoze gikomeye. Imana ishimwe. Ubwo muri uko gushima Imana, burya iyo ubuhamya butaranagwira nta nubwo ubivuga ngo bikunde. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ubwo najya kubuvuga nkiruma ururimi. Imana ishimwe. Ariko nabonye Imana ifite imbaraga. Ubwo naratuje. Imana ishimwe. Ariko mu gihe gikwiriye, haleluya, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ishoboye byose. Imana nihimbazwe. Ubwo twaratashye igiterane gisoje, tumaze gutaha nsubira kuri mama usenga akaduha imiti. Tugezeyo arangije arambwira, Imana nihimbazwe. Ubwo ndahaguma. Muri uko kuhaguma hashije akanya numva n'ubundi nkomeje kwirukanka, kuko iyi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yigukiza, igenda igukisa gake gake kugira ngo ubone imbaraga z'Imana. Imana nishimwe. Si uko kugukiza ako kanya itabishoboye, nabyo irabishoboye, ariko igenda igukiza gake gake kugira ngo ubone imbaraga z'Imana. Ni Imana ifite imbaraga, ni Imana ikora, ni Imana ikomeye. Imana nihimbazwe. Ubwo narakomeje ndirukanka n'ubundi njya ku mumama w'umwangirikani. Mpageze arambwira ngo nimpfukama nsengere, aransengera. Muri uko kunsengera arangije arambwira ngo reka nkujyane mu banyamasengesho. Turagenda, tumaze kugerayo tugeze mu nzira, Imana ishimwe, tugeze mu nzira numva ijwi rimbwira ngo ariko ubundi umukurikiye ugiye wakwisubiriye mu rugo. Ndamubwiye neneho wa mumita ambwira ati gendere ntabwo tujyana. Ariko muri uko kumbwira ngo niyigendere n'uri nasubiye inyuma, hashiye akanya numva ijwi rimbwira ngo komeza umukurikire. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Naramukurikiye ariko nyoberwa n'aho anyuze, ariko nkomeza mu nzira ajya kuri urwo rusengero yaranjyanyeho. Mageze naho njye muri urwo rusengero ngo bansengere. Muri uko kugira ngo bansengere narahageze, barambwira ngo ninature. Ndatura nkajya nsubira muri ya magambo wa mukobwa yanyatuje. Arangije barambwira ngo nase ngo ufite irangamuntu. Ndabwira ntayo mfite. Urumva rero umuntu wasaze ntago wamenya ubwenge, wagira ubwenge bwo kugendana ibyangombwa. Imana ishimwe. Ubwo bahise bajya kuncumbikisha ku bitaro. Bagiye kuncumbikisha ku bitaro, narahageze umuganga nambaza imyirondoro, ambaza n'irangamuntu. Ndamubwira ntabyo mfite, ariko nkamubwira nyine aho nturutse. Imana nishimwe. Muri uko kumubwira aho nturutse, yarambwiye, urumva yarabimbajije, ndavuga ati umuntu uri kumbaza imyirondoro ukaba uri kumbaza n'ibyangombwa, ubu singiye gupfa. Ubwo arangije, ariko narabimubwiye, maze kubimubwira aragenda andyamisha ku gitanda, ampa ikinini, antera n'urushinge rwa Finaralin. Imana nishimwe. Muri uko kuntera urushinge rwa Finaralin nararyamye. Urumva ngewe nanyuze mu bintu by'uko umuntu ava mu mubiri yumva, akanawugarukamo yumva. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nabonye imbaraga z'Imana, nabonye gukomera kw'Imana, nabonye Imana ikora. Imana nishimwe. Arangije arambwira, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Mu gitondo bukeye ndangije ndamubwira, njyewe ndatashye, mpita nsubira ahandi bampaga imiti bakanansengera. Mpageze nsanga mama yaje, baje kundeba. Muri uko kuza kundeba ndababwira, rero mama, narasenze, nari mwaramvuje, mwagurishe n'umurima, none nanze gukira, twitahire tujye mu rugo. Ubwo nimpfa uzankingura, icyo mpfa nuko abana banjye muri kumwe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana irakora. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ivura ibisazi, dufite Imana, aleluya, ikura mu rupfu, dufite Imana itanga ubuzima, dufite Imana, aleluya, ifite imbaraga. Aho abantu bananiwe, aho amafamiye yananiwe, aho inshuti n'imiryango byananiwe, Imana irakora. Dufite Imana ishoboye byose. Imana nishimwe. Ubwo twaratashye, tugeze ku rusengero rwa Pantekote, mbona umuntu witeze igitambaro, ndamubaza ko mbona umeze nk'umurokore, ntiwanjyana gusenga? Arangije arambwira ngo gusenga ngo ndakujyana nta kibazo. Ubwo nahise mbwira mama, nimwitahire mujye mu rugo, n'ubundi nimwari muzi ahantu ndi muzabona nje. Imana ishimwe. Ubwo najyanye n'uwo mumama, buri mugoroba akajya njyana gusenga, buri mugoroba akanjyana gusenga. Imana ihimbazwe. Muri uko kunjyana gusenga, Imana ishimwe, Imana ifite imbaraga. Hari ukuntu Imana ijya yiyereka umuntu ukabibona, ukabona ko ari Imana ibikoze. Imana nishimwe. Ubwo ndabyibuka, uwo mumama uko yanjyanaga gusenga mu rusengero, hari ukuntu twageze mu rusengero. Tumaze kugera mu rusengero, njyewe tugeze mu rusengero, ngiye kubona mbona ijisho ry'Imana. Imana ishimwe. Hari ukuntu Imana ijya yereka umuntu. Narebye muri urwo rusengero, ndebye hejuru nkabona ijisho, ariko nubwo ntari nzi ibyo ari byo, ariko nabonaga ko ari ijisho ry'Imana. Imana ihimbazwe. Arangije arambwira, ubwo twarasenze buracya. Bumaze gucya, kuri uwo mudugudu Imana ihazana undi muvugabutumwa. Amaze kuza, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ikora, hareruya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Arangije uwo mubyeyi, ubwo bwarakeye mu gitondo, muri uko gucya mu gitondo, arangije arambwira ngo ejo hari abanyamasengesho ngo bazaza. Muri uko kuza abanyamasengesho, ubwo nabwo bashyizeho umwanya wo kugira wo kwihana, turihana. Tumaze kwihana, angeze aho, arangije arambwira ngihane, ndihana, nkajya nsubira muri ya magambo. Maze kwihana, arangije arambwira ngo ariko ngo mbonye Imana izakugirira neza, ngo mbonye Imana izanakwambika. Imana ishimwe. Urumva muri icyo gihe Imana yakoze imirimo ikomeye. Arangije arambwira ngo se ngo nkukije ngo wankorera iki, ngo wakorera iki Imana? Rero ndamubwira yimbwire, ninyiza nzayikora kandi nzayitura 5000, kandi aho izanuma hose nzajyayo. Imana nishimwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ikomeye. Bwarakeye mu gitondo, Imana ishimwe. Ubwo naratashye, ngeze mu rugo, uwo mubyeyi arambwira ngo noneho ngo tawe usange mama. Ubwo nahise manuka njya mu rugo. Maze kujya mu rugo, hashije nk'iminsi 3, ubwo nahise mbona ubwenge buragarutse, nkajya mfata umwana nkamukarabya, nkajya nanjye ubwanjye nifurira, nkajya mfata umweyo nkakubura, nkajya mfata imirimo yo mu rugo umuntu akora nkabona ndi kuyikora. Imana ishimwe. Ubwo mama yajya guhinga nkamuhagarara iruhande. Imana nihimbazwe. Arangije nawe akajya avuga ngo erega mwana wanjye, ngo ibintu byaje ngo ni gatumwa. Imana nishimwe. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ikiza ibisazi, dufite Imana ikora. Imana ishimwe. Dufite Imana itanga ubuzima, hareruya. Imana nihimbazwe. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka. Hari ibyo nkwiriye gukora, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka, hari ibyo nkwiriye gukora. Imana ni ishimwe. Nabonye Imana inkiza ibisazi, nabonye Imana ifite imbaraga. Imana nihimbazwe, Imana ishimwe. Ubwo bigeze aho ngaho, ubwo nkimara gutaha mu rugo hashije iminsi, ari nko kuwa gatanu, ndabyuka ndasenga. Maze gusenga numva ijwi rimbwira ngo jya i Kigali. Imana ishimwe. Ubwo muri uko kuza i Kigali nta na tike nari mfite, ariko ndangije mbwira mama, ndambwira ngiye ndumva ngiye kujya i Kigali, ndumva ijwi rimbwira ngo nijye i Kigali ariko ntabwo mbizi. Arangije arambaza ngo none se ko ugiye kugenda, ngo tike urayikura hehe? Ndamubwiye ndagiye nzi ko ndi bugereyo. Ubwo Imana ariko irangije numva irindi jwi rimbwira ngo nimfate irangamuntu mfate n'igipande. Aleluya, Imana ishimwe. Imana iba izi ibintu umuntu atunze mu rugo iwe. Imana ishimwe, nta kintu umuntu aba afite Imana itazi. Imana ni ishimwe. Ndangije mfata irangamuntu mfata n'igipande nkingirizaho umwana, mfata n'umwana ndamuheka, ndangije ndazamuka. Ubwo muri uko kuzamuka nageze kuri rwa rusengero nsanga basenze, ndicara ndasenga niyumvira Imana. Bigeze nka 11:00 barashoje, ndangije ndazamuka. Imana ishimwe. Njya kuri wa mama wajyaga unjyana gusenga buri mugoroba, arangije ndamubwira ngiye i Kigali. Araje arambwira ati se wabyihoreye? Ndamubwira hoya ngiye ndi kumva ijwi rimbwira ngo nijye i Kigali. Arangije afata ibiceri 200 arabima. Imana ishimwe. Ndangije ndaza. Ubwo urumva kuva mu rugo kugera kuri gare ni nk'amasaha 2. Ubwo narazamutse ngera kuri gare mu Ngororero. Imana ishimwe. Muri uko kuhagera Imana nigeze inyobora ngo njye kwaka icumbi mu baturanyi, ahubwo yanyoboye ku rusengero. Ngeze ku rusengero njya kwaka icumbi, niho naraye. Buke mu gitondo mpamagara mubyara wanjye ndamubwira Eric ngarutse i Kigali. Arangije anyoherereza tike 500, acyohereza umushoferi. Ndangije ndaza inza ndi kuririmba indirimbo ivuga ngo Imana izabikorera kwiyubahisha. Imana ishimwe. Dufite Imana ikora, dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ishoboye byose. Ubwo narazamutse nza ndi kuririmba iyo ndirimbo mu modoka, abambonaga bagira ngo nasaze, ariko ntabwo nanasaze, ahubwo Imana yari yanyijije, ari ineza y'Imana ndi kumva muri njyewe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, haleluya, Imana ishimwe. Ubwo ndangije ndazamuka, Imana ihimbazwe. Ubwo ngeze Nyabugogo mvamo n'amaguru ndaza ngera Kacyiru. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Dufite Imana ikiza ibisazi, dufite Imana ifite imbaraga. Bantu bankurikiranye kuri iyi TV, hari Imana ikiza, hari Imana ishoboye byose, hari Imana ikora, haleluya, hari Imana ireba. Imana nihimbazwe. Reka dusenge Imana. Imana ishimwe. Mbere yuko usenga Imana, ngewe nagize ikibazo. Oya, ndagira ngo umbwirire abantu, Imana yacu ikiza ibisazi. Imana ikiza ibisazi bigakira neza, umuntu akongera akaba muzima. Umuntu akongera akaba muzima. Oya, kubera ko impamvu tuvuga bino bintu, uyu munsi hari abantu bafatwa n'uburwayi bakirukanyira mu bapfumu ngo niho bari bukire, ariko Yesu ashobora kuza agafata umuntu akamukiza ibisazi neza bigakira. Yesu akiza ibisazi, umuntu agakira akongera akaba muzima. None se nk'abantu bajya mu bapfumu cyangwa se bitwaza abakomeye, ni iki kintu wababwira? Ni nk'ubuhe butumwa wababwira bwabereka yuko Yesu wacu ari umugabo nyamugabo kandi ko ashoboye byose? Icyo nababwira ni uko bakwizera Imana, bakizera ko Yesu akiza ibisazi, bakareka kwizera imbaraga z'abapfumu, bakareka kwizera imbaraga z'abakonikoni, kuko hari Imana yaremye isi n'ijuru. Iyo niyo Mana ikiza ibisazi. Imana ishimwe. Yesu arashoboye, Yesu arakiza, ajya atanga ubuzima, ajya akura mu rupfu. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, arakora, ni umwami ukomeye. Imana ni ishimwe. Imana ishimwe. Ni ukuri tunezerewe Imana. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza. Yesu wacu ni umugabo nyamugabo, Yesu wacu arashoboye, Yesu wacu nta kintu na kimwe kimunanira. Abantu biringira abapfumu, bakiringira abakomeye, bakiringira izindi mbaraga, ariko iyo umuntu yiringiye Imana, ntabwo Imana ijya imuterana ngo imukoze isoni. Namwe munyumvire urugendo rwose rwamuba yakoze, mbese ahantu hose yagiye azenguruka kugeza ku rwego bamutumye igihuri. Hose iryo ryihori koko ni ikihe kintu bari bukuremo, ni ikihe kintu bari bukore kugira ngo ribashe kugukiza? Ariko urumva nyine ni abapfumu nyine, ni abantu, ariko Batizeye dufite Imana. Umwami wacu ushoboye byose kandi akora imirimo n'ibitangaza. Ndagira ngo usengere abantu. Hari umuntu ufite ikibazo nk'icyawe ariko yirukanye mu bapfumu bikanga. Ndagira ngo umusengere, Imana Yesu amukize, kandi nawe namara kumva ubu butumwa ahindukirire Imana, yemerera Imana, kandi nayemerera Imana irabasha kumukiza. Ndagira ngo usengere abantu bafite ibibazo bitandukanye, abantu baruhurwe n'Imana. Murakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Uri Data wa twese mwiza, uri Kirisito kandi urakiranuka, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Narakubonye aho byari bikomeye Mana, narakubonye unkiza ibisazi, narakubonye Kirisito wabambwe ku musaraba rimwe, narakubonye Uwera wa Isiraheli. Uri Imana ikiza ibisazi, uri Imana ifite imbaraga, uri umugabo nyamugabo, uri intwari ku rugamba. Erega uri Jezi, uri nini wa Yakuwa, uri dogrere, uri Imana ishoboye byose. Mana, ndasenze abafite indwara z'ibisazi, Mana ubarengere, ubatabare mu izina rya Yesu Kirisito. Mana ubahagarareho, Mana ubiyereke, kuko narakubonye aho byari bikomeye, narakubonye Murengezi, narakubonye Uwiteka. Kandi n'abandi barwaye indwara zitandukanye, uri Imana ikiza ibisazi, uri Imana ikiza kanseri, uri Imana, hareruya, Imana ishimwe. Uri Imana ikiza indwara, hareruya, indwara iyo ari yo yose uri Imana ikiza. Aho abaganga bananiwe wowe ntabwo ujya unanirwa. Erega uri Umwami w'abami, uri Imana ifite imbaraga. Erega uri Nyakubahwa, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Erega uri nini wa Yakuwa, erega uri Kirisito wabambwe ku musaraba, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Ndaguhamagaye Kirisito, Mana nyir'ibihe, Imana. Erega uri Imana ikiza, uri Imana itanga kubaho, uri Imana igikura mu rupfu, uri Imana igitanga ubuzima. Erega uri Nyakubahwa, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Ndaguhamagaye Kirisito, Mana nyir'ijuru n'isi, Mana ngo urengere abarwayi. Hari abarwariye mu bitaro bitandukanye, hari n'abandi barwaye ibisazi, hari n'abarwaye kanseri, hari n'abarwaye, hareruya, Imana ishimwe. Narakubonye kuko uri Nyakubahwa, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ikiza, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Erega uri Mensiya, erega uri Kirisito, erega uri Umwami w'abami, erega uri Data wa twese, Mwami Imana nyiringabo, Uwera wa Isiraheli, uri Imana ishoboye byose, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Turatuje n'utuze ngo nukomeze utegeke uganze muri byose.